ishaka ubutwari ibiranga muri mwe twirinda gutatira igihango cy'abakurambere kubaka igihugu cyatuzaye ahazanye imisozi y'igikundiro kuri ubu yahindutse icyangiro warangabiye mwira waje kuri ubu yabaye kibona umwe Mwakoze oze nitwa John Infuzi Ingoma Ibumba kaba ndo mupastori w'itorero rya Kingdom of Christ Baptist Church hano San Antonio muri Texas. Urakoze cyane Pastor John uri San Antonio. Tuguhaye ikaze rero kuri Radio TV Umurage. Hanyuma twabaye mu gikorwa itorero ryawe cyangwa se abantu za kutubwira abakoze muri komine ya Minembwe. Watangira utubwira ni bande bakoze kino gikorwa ese cyo gikorwa ni kinyabake. Ya abantu bakoze na abadamu bicaye hamwe bo muri Kingdom noneho batekereza kugira icyo uko bakabara bagenzi babo cyangwa imiryango yahunze ihungira hariya mu Minembwe n'abandi ndetse b'abaturage noneho bagatereka bagire icyo bakora abo nibo bagikoze muri departement y'abamama. Murakoze cyane turashimira abadamu ababyeyi bacu barahagurutse ntabwo bashaka kwemera yuko abana bicwa na bwaki bakiriho baragerageza gukora mu buryo bwose bushoboka. Hanyuma Pastor turangiza kugira ngo dukurikirane ibi bikorwa uko byagenze aho abaturage bahabwaga ibyo bagenewe ni iyi recommendation watanga kuri ibi bikorwa ndetse n'akarere ko kameze muri ibi bihe. Mu by'ukuri ni ugukangurira abantu bose amatorero yose abasore abapapa abamama kugira ngo turebe icyo twakora twaramira bene wacu twaramira ababyeyi barumuna bacu babana bacu babicwa n'inzara kandi natwe turimo kurya tugahaga tugomba gusangira nabo mu byo dufite. Urakoze cyane Pastor John turagushimiye cyane kandi n'aba mama bo muri Kingdom nabo turabashimiye turizera ko bari kudukurikirana abatwumva Imana yo mwijuru ibaho umugisha kubera ko musangiye n'abashonje. Pastor turagushimiye mugira umunsi mwiza. Urakoze namwe cyane ope Imana ibarinde. Kamanga Stefania ndi hano kununa twamirwe neza uno munsi ntawo hacuka kasi abantu bose bahawe ibyo kurya abagore bose ubuta wahinze bose bapokeye ingo ijana na zingahe 36 ingo ijana ni 36 bose umuntu yagiye yikorera none turabashimiye indi mugabo nebumba wowe wakoze ibyo ngibyo iyo ngiyo nuko turabashimiye ibyo mwakoze igisigaye gusa turacyari mu gihugu gifite nk'ifuyo ariko ndabwo ndetse turimo kuvuga ngo mu minsi namwe muzotahuruka musanga igihugu none ga abantu bose baratahurusa abagore baragiye ikibuze ni kamahoro gusa ariko nayo ku mibiri ariko ku mitima turakomeye none ga turabashimiye mwebwe mwakoze ibi ngibi abana hano bashambaye na ba nyina ariko kwa iki gihe turi mu kwezi kwa kangahe hano ku munani munani bazakuvuga gute mu gifaransa ute turi mu wadute ute yuko itobure niyo tuzatuba mukabahaga none ga muri uno munsi turabashimiye cyane mwebwe ga mwakoze ibyo ngibyo ariko muzo twoherezaga n'imboga abantu baza bari umunsi mutagira imboga mukohereza nka zirahari zarajije tukaba abagore bakagura nka leviyande bakaba nk'abatoshe none turabashimiye ga ngaho amahoro abane namwe ntakari mbo batura muze ndirimbo muzozumvaga turacyatunga indirimbo ya bunga nakandi mubwire ngo n'umutima mwija mutagushubiza inyuma mube n'ukuri ngakuno mbwe kimuga tusarira mugatutumira bino by'ukuri ya zene tugalala kigusire
nukagiguta yeshagiguta muzehe numwana agalala ikusira ko ntwa msimira bwenene amazina gawo izina ryane ngwe tingabuzane Apolina Ntiyica nakandi niri munyindi ngwe tingareta ugashaga hayi ngashaga imonda na nize ngashaga ibino bita byabamaye mayi nani bari njimbire utuziri hayi koko nituze hano harunungu hano utuziri kuti muturi ni nabanyamurenge utuzwe sawa sawa bangwa se sawa sawa bangwa senga ni nina wabo ndako kundi ko nangadeta nanenye mugendere na bino byoshi mukirire na bino byose benyu bari tamwe mukiriri rinose ibi byangine bino mwa eta itumi na betu nchu tuma mumangu kubisha mumangu tabino suku chose tamule mukiriri rinose noneho ubu nyine turi hano twafashijwe nitorero ryitwa Kingi Domu izina ganje ndi Rusi nyabitanga wahunze uturutse nahunze nturutse mu rutigita mu marango muri Kadafi turi hano mu itorero rya Domu ushimiye abana bacu batugiriye neza babonye ibyatubayeho isi yose ya minembwe turaza tuza hano mu Kanogo hano ku Runundu n'ahandi n'abandi batuye ahandi mu kandi karere mutugirira neza muratwibuka muravuga ngo reka dufashe ababyeyi bacu bahuye n'ingorane z'intambara none ubu ngubu turi hano muradufashije muratugaburiye Imana izobaha umugisha ibagasanire aho muzoza mukora hose muze mufanikirwa Imana izobaha umugisha muzotwibuke iminsi yose ntimukatwibagirwe abana bacu n'abandi bose mufatikanyije Imana ibaha umugisha amen ijambo rya mbere tubanje gushima Imana kuko yaduhaye kuvuka kuko kuvuka no kuryama ntabwo ari ibisanzwe Imana ndayishimiye ubundi kandi tuje kwakira imfashanyo ya bene data itorero rituye muri Amerika yitwa Kingdom ryabashije kudutekereza ribona kuko dufite inzara koko nyine n'ukuri turashonje ariko ryabashije kudutekereza kandi ridutekereza riri kure ribona ko natwe tugomba kwishima uyu munsi bene data Imana yo mu ijuru ibaha umugisha reka mbwire bene data turi kumwe kimutekereza ngo ibi bintu bakoze ngo wenda hari ngo baduhaye ibyo basaguye bakoze mu mifuko yabo bakora ahantu hose haba urufaranga bama bakunguta nko bwa kundi twari twakungusa imifuko y'amafu ko murumva je uwaje habe n'amafufu habe n'amafufu ntayo rero kabanshimiye kuko babashije kutwibuka agafuko kari gasa neza eme nyari nyaka meshe nta abe n'umucumba wa none abacu ko barambwiye ngo twihute ngo tuje gucumba nta kindi twari twasize inyuma ubundi kandi Yobu yaravuze ngo nubwo itangira ryanje ari ritoya ngo nyamara rizaguka nimubabwire ngo muzaguke nimuzamura amajwi ngo muzaguke nimuvuge cyane ngo muzaguke sawa Imana ibahe umugisha ubundi kandi aba bene data ntitwabona icyo twabitura ntitwabona uko twababwira mukuri ko turaribwa n'inzara inzara si iyo guhisha kandi ntituhisha gihaye turya inzara kiraturya ivuye mu bice bitatu igice cya mbere ni igice cy'indondo izi turya mu gitondo iyo ku ndondo inzara ya saa sita ni inzara ivuye mu mibunda dore ko haba hariho n'icokere nk'iki nyine turiho igasunikira ku ya minembwe ya nimugoroba ikaturya ikaturya ikageza nijoro amen izo nzara zose zakoranye zidukoraniraho ziri mu kuturya abakuru baza bavuga ngo inzara izigira mubi ngo ariko ntiyica uko aba bantu bose bari beza mwa bagabo mwe mwabona ukuntu bari beza ariko dore
guhera kuri je nari mwize mwobona ariko nahindutse uwinzara nuba komera amashaba gaba bagize neza rero kubwo kurangiza reka tubabwire ngo nanone nta kindi turabona inzira ya rusuku nuko mutayizi yavaga mwizo kurya irafunze inzara y'ururenge niyo twahahiragamo irafunze inzira zose zirafunzwe reka tubabwire ngo inzira gusa imwe isigaye ni inzira y'Imana tuba tuyibabonamo bene data timukadutererana ni ukuvuga ngo ifu dufite muzatekereze umunsi izashira ndagira ni nk'ejo bundi izaba yashize muzokomeze nanone mutwibuke ni ukuri twokwamadupfa ubundi kandi uyu mwambaro tubambitse uyu ni umwambaro utopfa gucibwa na buri wese uyu si umwambaro woca umuzungu cyangwa se umwirabura cyangwa nde usibye abitorero rya Kingdom bitanze turavuze ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha rero nimukomereze intwara amashi rero kubwo kurangiza kwacu kubwo umunezero uri mu mitima tutoba umunezero uzugaragara habe no ku maso ntibamubona ko nyishimye umupasiteri witwa John Ibumba titworeka kugushimira uri umuyobozi nyine w'Imana kuko Imana ntizigaburira abantu mu gitondo na nimugoroba ku manywa na nijoro John iri torero uyoboye n'abo mukorana bose turavuze ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha murakoze muzaduhorere gutya iri ni ryo kamba muzaserukana mu ijuru Imana yo mu ijuru ibahe umugisha z'ukuri twishimye twaguye neza turasozera ko mwene data avuze menshi kandi meza ariko ntitwareka gusubira natwe kongera ngo twongere ayavuye kuvuga kuko umunezero ari mwinshi muri twebwe twishimye njyase menye uwavuye kuvuga ariko kandi njya ndavugira abangaba batubwiye ahangaha bene data uwo muntu yagize neza yaricaye hasi aratekereza kubikurikiranye n'ibibazo twahuye nabyo aratekereza aravuga ngo akwiriye kudufasha cyangwa se akwiriye gufasha abo yarazi rero tukaba dushimiye abatubwiye kwebwe yenda ntiyaratuzi ariko kuko bene data babonye imfashanyo ivuye ku Mana baravuga ngo ntibakwiriye kuyigundira na bonyine ngo bayirye bonyine ariko natwe baratwibuka aka karere kose aba bantu bangana gutya bose urumva nta muntu wabasha kubakwiza ariko hamwe n'Imana mukaba mwabakwijije bene data turavuze ngo hamwe n'uwo watwibutse akadutekereza kandi twese tubahaye umugisha hamwe nawe namwe mwabikoze mwatubwiye turabwiye ngo Imana impa umugisha izohora ibongerera nk'ibi ngibi mwadukoreye Imana ishimwe uretse ibibazo by'inzara bijanye no kurya ibindi bibazo mwaba mufite mu karere n'ibihe ibibazo twaba dufite mu karere ibibazo dufite mu karere ni byinshi dufite ibibazo byo kutwubakira amazu izo ni ibibazo dufite kuko dufite amazu nyine tugenda twubaka bene yo kwifashisha ariko rero hari umwenda bagitekereza kuvuga ngo bazataha mu karere kabo akaba abandi yenda wo baranatashe batongera gusubirayo tukavuga ngo ibyo bibazo nabyo kuko bikurikiranye nuko ibintu byagiye bishira ibintu byamaze gushira ku bantu kuko abantu batagifite ubushobozi bashobora kudufasha no kutwubakira ubundi kandi nyine bagashobora kudufasha abe no mu masengesho hariho abantu benshi bamaze ko gusubira inyuma bakadufasha bene data bari mu kutuzirikana turabizi neza kuko habe no gusenga babaha badusengera Shaka ubutwari ibiranga muri mwe twirinda gutatira igihango cy'abakura mbere kubaka igihugu cyatuzaye ahozari imisozi y'igikundiro kuri ubu yahindutse icyangiro warangabiye mwira wanjye kuri ubu yabaye kibona umwere